inshuti zacu mudukurikira kuri SRK TV, turabashimira cyane ubutange mugira mukurikirana ibyigisho dutanga kuri iyi channel, kandi n'ukuntu mukora subscribe cyangwa mukora abonnement, mufata abonnement kandi mukanabisangiza abandi, mukibuka no gukanda ku gikumwe iyo bita likes. Turabashimiye cyane. Utarakora subscribe nyabuneka bikore ko birakenewe, bitwereka ko turi kumwe saa ku yindi kandi ko udushyikiye rwose muri uyu murimo ukomeye wo gutegura ibifasha abantu. Kubisangiza abandi nabyo ni igikorwa cy'ubutwari, kuko ntabwo uba wikunze wenyine ngo ubone ibyiza ubyihererane, ahubwo n'abandi bikabageraho kugira ngo twese tugire ubuzima bwiza. Uyu mwanya rero tugiye kuvuga ku ndwara ikomeye. Ntabwo ikomeye nk'indwara, ahubwo ubukomere bwayo bushingiye ku buryo mu mibanire n'abantu iteza ibibazo bikomeye igahungabanya uyirwaye. Murabizi neza mu masosiyete menshi yo ku isi hari ibintu bita imyumvire, imitekerereze n'imyizerere. Ibyo bintu iyo bidakoreshejwe neza bihinduka igikoresho kibi ndetse cyangiza abantu kikanabica bahagaze. Bimwe mu bintu rero bishobora kuba ku muntu ufite uburwayi n'ibyo bikoresho bijyanye n'imyumvire, imyizerere n'imitekerereze n'ibyo abantu bavuga. Ushobora kubwirwa umuntu ufite iki kibazo ndetse n'abana nawe bikamutera guhungabana, bigatuma umubiri we, ubugingo bwe n'ibitekerezo bye bihungabana ndetse bikamuviramo gupfa ahagaze, bikaba byavamo n'urupfu rusanzwe atagombaga gupfa, ahubwo ari ukubera ko sosiyete imyumvire ifite ariyo imwishe. Bantu rero mukunda kunegurana, mukajya mu bwiherero ugapfuka ikiganza ku munwa ukavuga umuntu. Uri kuvuga ari inyuma y'icyo kiganza, uri kubwira ari imbere y'ikiganza. Ubwo ni ukuvuga ngo uwo muntu uri kumwica, waba ubizi cyangwa utabizi urimo uramwica, kuko ibyo uri kuvuga ni uko uzi neza ko ari bibi kandi bikomeretse. Nyamara we ashobora gutekereza ibibi birenze ibyo uri kuvuga, bigatuma arushaho gukomereka bikomeye ndetse akangirika bikabije. Mwirinde amagambo, mwirinde gushyashyariza, mwirinde ibyo bita gossiping, ndetse mwirinde no kuba mu gice cy'abakobanyi. Abakobanyi, ntabwo umuntu muzima akwiye kuba muri groupe y'abakobanyi, kuko abakobanyi bicisha abandi ururimi. Ngiye mbisubiremo, abakobanyi ni abicanyi bicisha abandi ururimi. Ntukabe mu bakobanyi, ndakwinginze. Iyi ndwara rero ni indwara ishobora gutuma abakobanyi baba benshi kandi bagakomeretsa umuntu, kuko ni indwara y'ibibara biza ku mubiri, iyo bita Vitiligo cyangwa rukodamu. Ariko igitangaje, abantu benshi b'abakobanyi nyine bakunda kuyitirira ibindi bintu, bagahimba byinshi ndetse bakarenga bakanayita ngo ni ibibembe. Ntayihuriye n'ibibembe. Ntabwo umuntu ufite iyi ndwara akwiye kunenwa, akwiye gushyigikirwa, akitabwaho, agaragarizwa urukundo. Ni indwara itera kwiheba ndetse igafata uruhu, igatuma ruhinduka ukundi, nk'uko bivugwa yuko nyine uruhu ruragenda rugahinduka umweru, cyane cyane ku bantu bafite uruhu rwirabura, kuko umusemburo witwa melanine utuma uruhu ushobora kwihanganira urumuri rw'izuba niwe ugenda upfa, kuko serire ziwukora abasirikare baba barazangije bitewe n'ibyo turi bubone bibitera. Kandi urasanga mu bibitera biri mu bintu bikomeye abantu benshi bakora batabizi. Mu by'ukuri rero uruhu rugenda ruhindura ibara, bitangira mu duto bikagenda bikura kugeza igihe bibaye ikintu kinini, ndetse bikaba byafata uruhu rwose. Cyane cyane ibyo bintu bikunze kugaragara ku bantu bafite uruhu rwirabura nk'uko mubibona kuri iyo foto. Uburwayi bwabwo ntabwo buteye ikibazo mu buryo bwa physiology cyangwa se mu mikorere y'umubiri, oya, ahubwo butera ikibazo cyane cyane mu mibanire y'abantu n'abandi, kuko umuntu atangira guhabwa akato, akanenwa, akavugwa amagambo mabi, agashyirwaho ibintu bibi byose bibaho,
kugeza ku rwego bashobora no gufata n'ibintu bisanzwe bakabimugerekaho kubera ko babona uko ameze, bati nta kundi uriye umuntu umeze kuriya niwe wateje ibi byago byose tubona. Murabizi mu mico myinshi ibyo ntibonjyamo, abakobwa bajyaga kujugunya bavuga ngo babujije imvura kugwa, ibyo murabizi ni imico y'imyumvire itariyo, ntaho byabaga bihuriye mu kimwe n'ibi rero. Bene iyo myumvire imeze gutyo mu byo nahagurukiye kurwanya birimo. Ntabwo abantu bagomba gukomeza kugira imyumvire ibica ngo yice n'ababo, kandi bagombye kuyihindura bakumva ibintu mu buryo buri scientifique. N'uburwayi bugombye kuvuga bukavurwa nyine mu buryo bwa siyanse bwabwo, bitagereye ku myumvire yo gukomeza ku abantu biyicisha imyumvire itariyo, kandi bagombye kwitandukanira nayo bakagendana n'ibitekerezo bihamye by'ukuri. Iyi ndwara ituma umuntu uyirwaye ahabwa akato, akanenwa, ndetse bigatuma mu by'ukuri yumva ameze arutwa n'uwapfuye, kubera uko abona uko abantu babana nawe, abahura nabo, abamubona uko bamufata. So mu by'ukuri rero imitekerereze y'umuntu urwaye irangirika cyane ku buryo ageraho ashobora no kugira ubwo yumva yihebye, akumva no kubaho bitamukwiriye cyangwa yumva atari na byiza kuri we. Murumva rero ko abantu mukwiye kwitondera uburyo mufata abandi igihe mubona barwaye, kugira ngo mutabatera kwiheba bagatuma bazinuka ubuzima bitewe n'uko mubafata cyangwa uko mwitwara muhuye nabo cyangwa mubabonye. Iyi ndwara y'ibera mbi itera igikomere gikomeye kirenza icyo umuntu ufite indwara ifite uburibwe busanzwe buzwi buba bumeze. Kandi iyi ndwara nubwo ari indwara nyine mu busanzwe nayo yafatwa nk'indwara izwi mu buvuzi, ariko iteza ikibazo gikomeye cyo guhabwa akato muri sosiyete, akaba aribwo burwayi bukomeye uyu muntu aba afite kurenza uburwayi afite ku mubiri. Uburwayi bwitwa ekodema cyangwa se vitiligo ni indwara iri rusange ku isi. Itangaje ishobora gufata hafi 1% cy'abaturage batuye isi yose, 1% cy'abaturage batuye isi yose, ndetse no kurenga. Mu yandi magambo ubwo ducishirije nivanga ishobora gufata abantu bageze hagati ya miliyoni 80 na miliyoni 100 z'abantu batuye isi. Urumva ko ari abantu benshi. Muraza kureba impamvu ifata abantu benshi, nuko hari ikintu abantu bahuriyeho turakibona hasi. Iyi ndwara ishobora kuba iri hejuru cyane, ijya kugera kuba hejuru cyane mu bihugu bitandukanye, birimo Ubuhindi, birimo ibihugu bya Afurika, birimo ibihugu by'Uburayi, bimwe na bimwe birimo ibihugu bya Amerika y'Amajyepfo ndetse na Amerika y'Amajyaruguru. Aho hose bigaragara ko igenda irushaho kongera imbaraga. Tubaza kureba impamvu. Kandi iyi ndwara ishobora kuba ku muntu uwo ari we wese mu myaka yaba afite iyo ari yo yose y'ikigero cy'ubukuru, cyangwa se igitsina yaba afite iyo ari cyo cyose, yaba umugore cyangwa umugabo, n'ibara ry'uruhu rwe rwose bose bashobora kwirwara, nta muntu n'umwe utayirwara. Ariko ubushakashatsi bwagaragaje ko ikunda kwibasira abagore cyane cyane kurenza abagabo. Impamvu ni uko abagore bagira amarangamutima menshi kurenza abagabo, kandi iyi ndwara ikaba ijyana n'amarangamutima cyane, gukomereka kw'amarangamutima. Ibice bikunda gufatwa n'iyi ndwara bizwi cyane ni intoki, ni ibikanu, ni umugongo, ni ibikonjo by'intoki, ndetse gukomeza. Ariko hari ubushakashatsi bwagaragaje yuko iyi ndwara ishobora no gufata no ku mutwe, igafata ndetse no mu kanwa, igafata no ku myanya ndangagitsina. Numva rero ko ari indwara ihemuka cyane, ituma umuntu bashobora kumukekera izindi ndwara zikomeye atanafite. Uyifite abantu bashobora kumugerekaho ikintu icyo ari cyo cyose kibi bishakiye kubera ukuntu agaragara, kandi ntabwo yabona uko yisobanura ngo avuge ngo sibyo, kuko uko bamubona nyine bamwambika icyo bashaka.
ntukabe mu bantu bambika umuntu ikote ritari irye, kuko nawe ushobora gusanga hari abandi bakwambika nk'iryo ngiryo kandi riri kubere. Ibimenyetso mu by'ukuri ibimenyetso by'indwara itangira ari utudomo duto cyane tw'umweru, tukagenda dukura gake tukabikora ibibara, bya bibara bikazagenda bikisuganya bikadiba byagerageje bikwira umubiri wose. Bitangira atari umweru, bisa nkaho bigajutse, ariko bikagenda biba umweru kugeza igihe bizaba umweru rwose wuzuye. Kandi noneho bya bibara bigenda nabyo bikura byisuganya byegeranya kugeza igihe bishobora kugera ubwo bikwira umubiri wose. Umuntu agahinduka umweru dede yari umwirabura. Murabizi, mujya mubibona bo byabayeho. Nyaboneka bari abantu mujye mwenda kubanegura, kuko baravuga ngo utazi umwanzi asiga umubiri. Kuko ushobora kumunegura kuko ubona umeze neza, nyamara yenda nawe ukazagira ibyago byo kugira iyo stress ikomeye cyangwa se uburwayi bwo mu nda bugatuma uyirwara. Noneho ni ibiki biyitera? Iyo ugeze mu biyitera rero niho amagambo aba menshi. Ibyo muzi byose ni ibinyoma, ntaho bihuriye n'ukuri. Dore bimwe mu byagaragaye mu bushakashatsi. Abantu benshi bafite imyizerere ipfuye ku bitera iyi ndwara ya rikodemo. Urugero, ntabwo iyi ndwara uko abantu benshi batekereza ngo ishobora guterwa n'ibi, ntabwo iyi ndwara ishobora guterwa no kurya amafi ukayasomeza amata ku ifunguro rimwe nk'uko benshi babitekereza cyangwa babyizera. Ntabwo ari byo, kuko n'abavegetariyani batarya amafi batanywa n'amata bashobora kuyirwara. Ngo ni urugero rworoshye. Hari abandi bafite indi myumvire ivuga ngo gufatanya ibyo kurya nk'ibihaza n'amata, nk'ibitunguru n'amata, ngo byaba imwe mu mpamvu zituma indwara ya rikodemo ibaho cyangwa y'ibibara. Ibi ngibi nta siyanse bishingiyeho, ahubwo ni imyumvire ipfuye gusa idafite ishingiro. Nk'uko abantu bagenda imyumvire ipfuye ku ndwara zitandukanye. Murabizi abantu bakunda gufata indwara z'uruhu bakaziha andi mazina ndetse bagahimba n'ibizitera n'uko zifata. Ibyo bintu bimenye ko ari imyumvire ipfuye kandi bikwiye kurwanwa, kuko bisenya abantu. Nubwo hari abantu bashyigikira ngo bari umuco, ariko hari ibintu bisenya abantu batabizi bagashiduka bisenya. Niba ukuri kugaragaye ku ndwara runaka, ni kuvugwe uko kuri iyo ndwara imenyekane, n'abayirwaye bayivuze bashobora no guhumurizwa, bareke gukomeza guteganwa mu muryango kubera ko hari ya myumvire bakomeza kubatera. Kandi mumenye ko ijambo ryica kurusha inkota, kuko ijambo rikwica uhagaze. Urumva rero kugira ngo umuntu apfa ahagaze ni ikibazo gikomeye cyane. Rikodemo cyangwa se indwara y'ibibara ntabwo ishobora guterwa na mikorobi iyo ari yo yose nk'indwara. Nta nubwo iterwa no kugira amaraso mabi nk'uko benshi babitekereza, ngo uriya muntu afite amaraso mabi, ngo uriya muryango bagira amaraso mabi. Ntabwo ari byo. Nta nubwo ari indwara yandura cyangwa ngo yanduze nk'uko covid imeze cyangwa n'izindi n'ibituntu n'ibiki byose cyangwa ibibembe. Oya, nta n'umuntu ukwiye guha akato umuntu wa rikodemo agira ngo ni umubembe. Ntabwo ari ibibembe, kuko ibibembe byo biranduza, ariko iyo ntabwo yandura. Ibyo byumvikane neza cyane. Ntabwo ushobora kwanduza umuntu ahuye n'undi, yaba kumukoraho, yaba kogana nawe, yaba gusangira nawe, yaba ndetse no kuryamana nawe. Ntabwo bishobora kwanduza iyi ndwara. Ahubwo nyirabayazana utera iyi ndwara ikomeye ni uguhangayika gukabije k'ubwonko. Guhangayika gukabije k'ubwonko ngiyo impamvu ituma mu bibero bya covid yagaragaye ari nyinshi ku isi yose. Ni kubera ko abantu benshi bari bahangayitse, bibazije uko bizagenda, benshi babona n'ubuzima busa n'ubwahagaze, icyizere cyo kubaho cyarangiye. Nicyo cyatumye benshi bahita batangira kugira iyi ndwara n'ibi bihe. Nubwo na mbere yaho byabagaho,
ariko muri ibi bihe yanyongereye cyane ku isi. Ubundi ikindi gishobora kubitera ni ukugira uburwayi bwa karande bw'igifu n'umumara. Abantu barwara igifu n'amara mu buryo bwa karande buhoraho nabo bashobora kurwara iyi ndwara rwose ku buryo bworoshye. Abantu bafite umwijima udakora neza ku buryo baba bafite uruhu rugahinduka umuhondo, amaso agahinduka umuhondo, byo bita jaundice, nabo bashobora kurwara iyi ndwara ku buryo bworoshye cyane, kubera ko bishobora gutuma abasirikari bahora mu ntambara zitari ngombwa kugeza igihe batangira kwataka mu ruhu, bajya kwirukana ziriya proteine ziba zagiye mu ruhu, umwijima uri koherezwa mu buryo butari bwo. Inzoka zo mu nda zabaye chronique nazo zishobora gutuma umuntu arwara iyi ndwara, n'izindi mikorobe zikunda gufata mu nda zigatuma umuntu agira uburwayi buhoraho bwo mu nda. Typhoid n'izindi ndwara zituma umuntu abura amaraso ku buryo bukomeye akagira anemia, nabyo bishobora gutuma umuntu arwara iyi ndwara, kubera ko niba amaraso abuze ari menshi, apfa ari menshi, bishobora gutuma ya maraso yapfuye abasirikare bahora bajya kurwana nayo bayacagagura. N'ubu rwa rugamba abasirikare bahora bajya gucagagura ya maraso yapfuye bakamenyera kugeza igihe bajya gucagagura n'amaserire mazima y'uruhu, bikavamo yuko bishobora gutera iyi ndwara ya rokodama cyangwa y'ibibara. Nkuko twabwiye ko akenshi ibaho ari uko abasirikare b'umubiri bagiye bakibasira serire cyangwa ingirabuzima fatizo zitwa melanocytes zishinzwe gukora umusemburo wa melanine utuma uruhu rugira ibara ryijimye rushobora kwihanganira izuba. Noneho babasirikare bagashwanyaguza za serire cyangwa za ngirabuzima fatizo, bityo bikavamo yuko nyine zishobora gutakaza ubushobozi bwo kongera gukora wa musemburo cyangwa zikanapfa ntibongere gukorwa burundu, ibyo bigatuma nyine ya ndwara ibaho. Ubwo rero ikintu cyose gishobora gutuma abasirikare batangira guta gahunda y'imikorere gishobora gutuma iyi ndwara ibaho. Ni ukuvuga ngo imikorere y'iyi misemburo ubwayo, y'imisemburo yo mu mubiri w'umuntu, ashobora kugira imisemburo yo mu mubiri ikora nabi, yaba iyi misemburo yo ku ruhu, yaba indi misemburo yo mu mubiri isanzwe ikora nabi ku buryo bukabije, nabyo bishobora kugera igihe bigatuma umuntu agira iyi ndwara y'ibibara. Ahangaha niyo mpamvu muzabona nk'abarwayi ba diyabete rimwe na rimwe bagira iyi ndwara. Abasanzwe afite ako kantu ka heredite mu muryango, afitemo gene z'iyo ndwara mu muryango, noneho kubera ko abasirikare bacitse intege kubera diyabete akayirwara. Hari n'abantu bashobora kugira ubundi burwayi bukomeye ndashaka kuvuga hano kugira ngo abantu batabyitirira iyi ndwara, nabyo kubera guca intege abasirikare bigatuma bashobora kugira indwara. Mwabonye ko iyo umwijima udakora neza bishobora urwaye cyangwa ugakora nabi bishobora kugira indwara. Ubwo rero mwabyumvise yuko za ndwara zikomeye musanzwe muzi nazo zishobora kuba nyirabaza no gutuma umuntu agira indwara, ariko ntibivuga ko ufite iyi ndwara aba afite izo ndwara, byumvikane neza. Ntabwo ufite iyi ndwara y'ibibara aba afite izo ndwara zikomeye, ahubwo nuko nazo zishobora gutuma abasirikari bata gahunda bakataka izi serire, noneho bikabyara iyi ndwara. Icyo cyumvikane neza, atazagira umuntu witiriwe umuntu uri yarwaye iyi ndwara niyo mpamvu yarwaye biriya, oya, ntabwo ari byo rwose. Noneho rero uruhererekane rw'imiryango, kubihererekana mu ihererekanamurage, genetic transmission, nabyo bigira uruhare runini cyane abantu 30% by'abantu barwaye indwara baba bafite gene cyangwa se ireme bwite ry'umubiri w'umuntu, hari utuntu dutwaye iyo ndwara baba bafite mu maraso yabo, muri ADN yabo. Noneho hagira cya kibazo kibaho cyo guhangayika cyangwa buriya burwayi bwo mu nda, ya ndwara igahita yigaragaza. Hari ushobora kugira izo gene ntayirware bitewe n'uko bya bindi bituma ishobora kubaho yagize amahirwe yo kubigenzura. Niyo mpamvu mu kuyivura turaza kubabwira ibanga rikomeye. Ariko tugeze mu kuyivura, ubuvuzi bwa kizungu yo bita conventional nibwo bw'ibanze bugomba gukoreshwa kuri iyi ndwara. Ntabwo mwinjiramo cyane muri iyi lecture, ariko ngiye kuvuga ku buvuzi naturel cyangwa kamere. Ariko ubuvuzi bw'ibanze
umuntu akwiye gukora, kuko mwabonye ko ari ikibazo cy'ibitekerezo na stress iri hejuru ishobora kubitera, ko na ziriya ndwara zindi zose impamvu zikomera nuko bigera igihe bikajya mu bitekerezo umuntu agatangira kwiheba. Umuti rero wa mbere nuko umuntu ufite ubu burwayi n'umuntu ufite risk yo kubugira n'ufite ziriya ndwara zindi twavuze zishobora gutuma iyi ndwara ibaho, agomba guhora akora exercise ya deep breathing nk'ingiye gutya, exercise ugomba kuyikora nibura inshuro hagati ya 300 na 900 ku munsi, ahariho hose, waba ubyutse, waba ugiye kuryama, waba uri kuryamye, waba uri mu kazi, waba uri mu nzira ugenda. Iyi exercise ikaba imwe mu buzima bwawe, bigufasha gutuma bya bitekerezo bigusenya, kwa gutekereza kuri bya bibazo bindi ufite wananiwe kubonera ibisubizo, umubiri ugenda ubiyobya, noneho bigatuma bitagusenya, bikaba byagukururira kugira indwara zikomeye. Noneho rero uburyo kamere bwo kuvura indwara bushingira ku guhindura imibereho, umuntu akagerageza gufata ibyinjira mu mubiri we bijya gufasha kujya koza imyanda iri mu mubiri kugira ngo isohoke, kuko niyo nyirabayazana abasirikare babanza kujya kurwana nayo nk'uko twabivuze hejuru, noneho bikarangira batangiye no kwica n'amaserire bitari ngombwa, ayo nariya akora umusemburo wa melanine. Ibi rero bituma umubiri ushobora kwivura nk'uko umubiri w'umuntu ufite kamere yo kwivura, ariko igihe wahawe amahirwe yo kubikora. Ni ukuvuga ngo wakuriweho inzitizi ziwubuza gukora akazi ko kwivura. Ni ukuvuga ngo ukuriyemo ya myanda yari ikugora, umubiri ushobora kwivura, none umubiri ugasubira mu buryo kamere bwawo waremanywe bwo gukora buri normal. Noneho umuntu ashobora gutangira afata igihe cyo kwiyiriza cy'iminsi 7, atari bya bindi abanyedini bajya bakora byo kwiyiriza ngo barakora ngo jeune sec, biya ntabwo ari byo na gato, nta nubwo bya bintu bibiri byemera. Ababikora baba bitwaje Bibiliya, mumenye ko za jeune sec mukora ntabwo Bibiliya izemera, kuko ibintu ushobora gukora bikagira ingaruka ku buzima, bikaba byavamo n'urupfu, ntabwo Bibiliya ibyemera, mu bwiyahuzi. Ushaka gukora jeune, gira ibintu ufata, yenda umubiri ushobora kugira imyanda usohora, ariko ugira ibintu ufata, naho babandi biga bigira ibyivugo, ngiye namaze iminsi 21 ntajya ibyo n'ubujiji, ntabwo byemewe n'ababyitirira Bibiliya, ntabwo ariko Bibiliya yigisha. Ni ubujiji abantu bahimbye budafite ishingiro, bukwiye no kwamaganwa. Rero umuntu uri kwiyiriza ashaka kugira ngo akire iyi ndwara, we dore ibintu akoresha. Ashobora gufata umutobe w'imbuto cyangwa w'imboga mu gihe cy'icyumweru. Uyu mutobe akawufata awuteguye mu buryo bukurikira. Ashobora gufata imboga twarazibabwiye zikunda gukoreshwa hano, ni leti, ni kokombure, ni karoti, na beterave, na poivro, na poivro, na persil, na seleri. Izo nizo mboga, ndetse tukongeraho na capsine ndetse na plantago major. N'ibibabi by'ibishyimbo bishobora gukoreshwa mu gukora mu juice. Ariko icyo gihe noneho kugira ngo umenye ibyo bitangire n'ibyo bigire, ibyo bisaba kujya muri consultation, kuko hano turi gutanga icyigisho. Ugushaka ibisobanuro byimbitse ajya muri consultation, agasobanuza agahabwa umurongo uko yabikora. Ariko umurongo mugari hano nuko yuhisemo gufata, iyo uvuze tugiye gukoresha imboga, ufata umutobe ukawukora nyine nkuko twabiberetse mu mavideo abanza, mugende mu mavideo murabibona, nimujya kuri link yacu murabona amavideo y'ukuntu twaberetse ko bakora umutobe w'imboga n'imbuto. Ntabwo nongera kubisubiramo kandi twarabitanze muri video, genda uyirebe urabibona. Uvuga ngo ujya ku rubuga rwacu rwihariye YouTube yaduhaye, ugaklikaho ukareba handitse bya bindi twaberetse isuku y'ibiryo ikorwa n'uko imitobe ikorwa, none ugakurikiza
izo nama ugakora imitobe yawe n'isuku yayo birumvikana, kuko abenshi batinya kunywa umutobe w'imbuto zidatetse n'imboga ngo ni inzoka. Icyo kibazo cyarakemutse kuko naberetse uburyo ubirinda. Udashaka kubikurikiza mu burenganzira bwe, ariko njye ku ruhande rwanjye narabibahaye kandi birahari. Ushobora kubireba isaha iyo yose, nta kiguzi twe tugusaba, wigurira amamega yawe ubundi ukagenda ukabireba. Ariko udashaka kubireba n'uburenganzira bwawe, kuko ubuzima bw'umuntu niwe ufite uburenganzira, nta n'ufite uburenganzira bwo gutegeka umuntu gukora ibi urushanye n'umwana imbabazi abashaka kumurya. Ubwo rero ntabwo twabagiriye impuhwe ngo mukore ibi kandi mwe ntazo mwifitiye. Niyo mpamvu twe tubaha inama gusa tukagarukiraho. Noneho imitobe ikorwa gute rero? Fata umutobe w'izo mboga, niba ushyize mu gakombe, ako gakombe bapimye n'umutobe niko upimamo n'amazi, noneho ukamenya ngo ukabivanga, warangiza ukabyunywa. Ushyiramo intera hagati y'iminota y'amasaha 2 n'amasaha 3 hagati y'igihe wanywereye n'igihe wongera kunywera, kandi ibyo ukabitangira kubikora kuva saa 2 za mu gitondo kugera saa 2 z'ijoro, ukazamara iminsi 7 ariyo gahunda ukora. Ndetse ibingibi ushobora no kubifatanya no kunywa amazi ashyushye arimo erayo, nta kosa waba ukoze rwose. Amazi ashyushye arimo ka erayo, igihe ukeneye kunywa amazi hagati aho muri cya gihe utegereje kongera kuza kunywaho, ushobora kunywa amazi ashyushye arimo erayo, nta kosa waba ukoze. Ndetse ayo mazi iyo erayo wayivanze n'akadimu gake, nta kosa ryaba ririmo na rito rwose. Ariko hagati aho uyu muntu uri gukora uburyo bwo kugira ngo yoze umubiri ari kwiyiriza, abagomba kwiyina aho bishoboka, kuko hari abadashobora kubikora yenda bitewe naho bari n'uburyo, kuko binagorana mu by'ukuri. Kwiyina biragorana, hari abadashobora kubikora yenda kubera umuco, hari abadashobora kubikora kubera aho bari, abadashobora kubikora kubera kubura ibikoresho. Ariko biba byiza uyu muntu akoze n'uburyo bwo kujya yiyina akoresha amazi ashyushye y'akazuyazi kugira ngo imyanda iri mu mubiri isohoke, noneho iyo minsi izarangire imyanda yose yari mu mubiri yashizemo, noneho abone gutangira ibindi. Iyo umuntu arangije icyumweru afata uyu mutobe, iyi mitobe agenda yibisikanya, twumvikane neza, yenda uyu munsi ushobora guhitamo gukoresha umutobe w'imbuto, ejo ugahitamo gukoresha umutobe w'imboga. Ntabwo ubivangavanga kuri muzima, uragenda ubibisikanya, icyo cyumvikane neza. Kandi imboga twazivuze, imbuto nazo reka tuzivuge kugira ngo zimenye. Ushobora gukoresha amapera, ushobora gukoresha ipapayi, ushobora gukoresha inanasi, ushobora gukoresha imyembe, ushobora gukoresha pome, ushobora gukoresha grenadine, ushobora gukoresha ibinyomoro, ushobora gukoresha watermelon, ushobora gukoresha ndetse n'izindi n'imizabibu, ushobora gukoresha na za kiwi, cyangwa se ubundi bwoko bw'imbuto zishobora kuboneka aho uri. Icy'ingenzi ni uko mbere yo kubitangira ugisha inama impuguke mu kuvurisha imirire, bakakuyobora uburyo urabivanga, kuko imbuto zose ntizivangwa n'imboga zose burya ntabwo zivangwa. Ibyo rero bisaba kubaza ababyize, niyo mpamvu bahari. Uko ujya kubaza umuganga ukubwira ukwandikira imiti ugomba kunywa, niko ugomba kujya no kubaza umuganga ugukwereka uko ibyo kurya ukoresha ubihuza. Ibyo ngibyo ni ihame ridakuka. Noneho rero tukomeje, uyu muntu yamaze kurangiza ya minsi 7 afata ya mutobe y'imbuto n'imboga bigenda bibisikanya, ashobora gutangira noneho kugaruka kugira ibyo yongera gufata yinjiza mu biribwa bye. Ahera ku mbuto nshyashya zitanambye, akaba yagenda zisimbuza n'imboga mbisi za salade bigenda bibisikanya. Ubwo ni ukuvuga ngo avuye ku bintu by'amazi atangiye kujya ku bintu bikomeye ariko nabyo bibisi. Umugomba yumva uko process igenda. Imboga mbisi cyangwa se zatetswe mu myuka, noneho akaba yakongeraho na pe complet cyangwa se chapati zikozwe mu ngano zitanogerejwe. Ibyo akaba yabifata, ndetse ziriho na ka sesame cyangwa se chapati zikozwe muri porridge ziriho sesame urugero.
noneho akaba yakongeraho kadi na amavuta cyangwa se ni ikivuge cy'ikivuguto baba bafashe bakakireka kigasharira, barangiza bakayungurura amazi arimo hagasigara bya bindi bifashe nibyo bita kadi. Ibyo ashobora kubyongeraho ko ibyo biryo agiye kurya, cyangwa n'amata asanzwe akaba yarongeraho iminsi mikeya. Ubwo bavuze iminsi mikeya ubwo ni nk'iminsi 3, noneho nyuma agakomeza process. Umurwayi ashobora nyuma kugenda agaruka ku biribwa bisanzwe buhoro buhoro, agenda afata imirire iboneye, ako ayoborwa nyine n'abahanga mu kuvurisha imirire. Noneho akibanda ku binyampeke n'ibinyamisogwe n'ibinyamavuta ariko bitari kumoka ku nyamaswa, ndetse akibanda no ku mbuto n'imboga. Ibyo nibyo bigomba kuba bikwiye gushyirwa mu byo kurya bye ari kugaruka ku biryo bisanzwe. Igice kinini cy'ibiryo bye gikwiye kuba kigizwe n'ibiryo biribwa ari bibisi bidatetse. Igice kinini cy'ibiryo bye kigomba kuba kigizwe hafi 70% kigomba kuba kigizwe n'ibiryo biribwa ari bibisi bidatetse. Cyo cyumvikane neza cyane. Imbuto, ibinyamisogwe, hari ibinyamisogwe bishobora intete zishobora kumezwa, noneho zamara kumezwa zikajya zitekwa mu mwuka kugira ngo zigiye n'izo mpeke zishobora kumezwa. Harimo ibishyimbo, harimo za alfalfa, harimo zetamang, hari mang beans, hari soya, bishobora kumezwa noneho bikajya biribwa bitetswe mu mwuka. Ifunguro ry'umuntu rishobora kongerwaho ibindi bintu bituma rirushaho kuba ryiza, nko gushyiraho amavuta yerayo yakamuwe ayo bita organic cold pressed olive oil. Ni amavuta aba yakamuwe badakoresheje ubushyuhe, bakaba bakamuramo akadimu n'akajya yongera kuri ibyo biryo. Ndetse n'ubuki bushobora kongerwamo n'imisemburo imwe n'imwe iyo bita yeast ariko ikozwe mu buryo bw'ibinini. Nanone kongera gusubira kuri cya cyumweru cyo kwiyiriza ku mutobe w'imbuto, ushobora kongera kubikora, umurwayi ashobora kongera kubikora nyuma y'amezi 2, akongera agafata icyumweru nanone nka cya kindi yafashe agitangira, akabikora kwa kundi twatangiye. Umurwayi agomba kwirinda ibintu bikurikira: agomba kwirinda ikawa, akirinda icyayi, akirinda inzoga izo arizo zose z'ubwoko bwose, akirinda ibiyobyabwenge by'uburyo bwose, akirinda ibirungo bikaze na za kidemagi n'ibindi byose by'ibirungo byose mubona bikaze cyangwa by'indyoshyanyo, akabyirinda. Nanone agomba kwirinda kurya ibiryo bikaranze, ko mwabonye ko agomba kurya ibiryo akenshi bitanatetse ari byo byinshi. Mu kuvanga ibintu bikaranze byose n'ibicamukije byose agomba kubyirinda burundu muri icyo gihe ari kwivura. Ibintu byose byambuwe ireme karemano byabyo agomba kubyirinda, harimo n'uyu muceri utubona mu masoko usanzwe witwa polished rice, n'ingano zanogerejwe agomba kuzirinda, akirinda ibiryo byo mu bikopo, akirinda ibiryo byose by'uburyo bwose biba bikozwe bigomba kuribwa bitunganyirijwe bibitswe mu alimentation. Ibyo agomba kubyirinda kuko bishobora kumwongerera imyanda mu mubiri bigatuma ikibazo cye gitinda gukemuka. Hari ibihugu byinshi byagiye bigerageza kugira imiti kamere bakoresha iwabo, n'uyu munsi bagikoresha. Tugiye kubasangiza amakuru yabyo. Imiti imwe n'imwe yagaragaye yuko ishobora gufasha mu kuvura iyi ndwara mu bihugu bitandukanye. Izwi cyane ni nk'imbuto zitwa pisorera, arizo zitwa babchi, zikunda kuboneka mu gihugu cy'Ubuhinde na za Bangladesh ndetse na za Pakistan. Izo mbuto bazitumbika mu mutobe uri concentré w'indakamirwa wakuwe muri
tangawizi barapye bakazikamura bakabona umutobe, n'umutobe bagashyiramo za mbuto bakazitumbikamo zikamara iminsi 3. nyuma yo minsi 3 bafata ariko buri munsi bagenda bahinduranya umutobe bashyizemo bakakuramo bakawumena bagashyiramo umushyashya. noneho nyuma yo minsi 3 bafata za mbuto bakazikuraho ibishishwa uduhu turi inyuma, barangiza byo ariko bita husk bakazanika ariko mu nzu ntibazikire ku zuba, ahantu mu gicucu cyangwa se hanze ariko mu hantu mu gicucu. noneho nyuma bakazazikoramo ifu. nyuma wa murwayi akajya afata grame imwe y'ifu akayivanga mu kirahuri cy'amata y'inshyushyu, akabikora iminsi 40 agenda abinywa buri munsi, anywaho grame imwe mu kirahuri cy'amata y'inshyushyu buri munsi. nanone izi mbuto za sewu ifu ishobora gushyirwa hahandi harwaye kuri ya mabara kugira ngo bishobore gufasha gutuma uruhu rwongera kugarura ibara ryarwo. BW'UBUVUZI seeds ayo bita Soleria corifolia, igihe ivanzwe n'izindi mbuto nazo zizwi nka tamarindi, imbuto za tamarindi nazo zirafasha cyane kuvura uburwayi. bikoreshwa bite? ufasha irugero bingana by'izo mbuto ari za tamarindi n'iza BW'UBUVUZI, noneho zigatumbikwa mu mazi iminsi 3, ndetse bibaye byiza ya mazi mwashyizemo na kopa, mukaba mufite nka akamoso ka kopa mukagashyiramo karushaho muko akeza uko aya mazi ngo yiyongereyemo kopa ko nakabanga, cyangwa se mukabitumbika biri mu ijage ya kopa. izo mbuto mukazishyira mu ijage ya kopa mugashyiramo amazi kugira ngo ya mazi abarimo na kopa cyangwa se umuringa, bikamara iminsi 4. noneho nyuma bakazikuraho ibihu, bamara kuzikuraho ibihu bakazanika nazo ahantu mu gicucu, nyuma zamara kuma bakazisekura bagakora pate. iyo pate bakayishyira ikajya yomekwa ahandi harwaye, ariko icyitonderwa ubwo icyo gihe bimara icyumweru bakoresha iyo pate. icyitonderwa iyo aho basize bashyira iyi pate haramutse hahinduye ibara, aho kumweru bagatangira gutukura cyangwa bagatangira kuryajyata cyangwa hakazamo utuzi, icyo gihe iyo pate ihita ihagarikwa gukoreshwa aho hantu. ariko iyo ibyo bintu bitigeze biba, ni ukuvuga ngo iyi pate ya BW'UBUVUZI na tamarindi yatumbitswe muri vaze ya kopa n'amazi, bishobora gukoreshwa indi minsi 40. nanone undi muti ukomeye ushobora gukoreshwa mu kuvura iyi kodema yagiye ikoreshwa n'abantu batandukanye ni ibumba ry'umutuku. nta kindi ibumba ry'umutuku rimaze ni uko rifite umunyu wa kopa cyangwa ubutare bw'umuringa. iyi bumba rikunda gukoreshwa gukurwa mu migezi cyangwa ahantu ku misozi, ahantu hahanamye. ariko igihe utizeye yuko aho hantu hatunganye nta cyahanduje, ugomba kwirinda gukoresha iri bumba. iri bumba rero rikoreshwa rite? abenshi abarikoresha bakunda kurivanga n'umutobe wa tangawizi nayo y'intakamirwa bakamuye, noneho bagabishyira kuri bya bibara rimwe ku munsi, bakabireka bikamara nk'igihe runaka, amasaha runaka, nyuma bakabikuraho. umunyu w'umuringa uri muri iri bumba niwo uzana ufasha umubiri kugarura ibara ryirabura ryahahoze cyangwa se ibara ryawo ryahahoze. tangawizi icyo ikora ifasha mu gutuma ibintu bimeze nk'amata biba imbere y'uruhu bihaza, noneho bigatuma amaraso ashobora kuhagenda mu buryo bworoshye. ubwo ni ukuvuga ngo na lymphatic system ishobora gukora neza, noneho bigatuma ya mabara agenda agabanuka. kunywa amazi, uyu murwayi agiye anywa amazi yarajwe muri vaze cyangwa mu ijage cyangwa mu icupa ryo muringa rya kopa, bishobora kumufasha gukira vuba. uretse ko ubu burwayi ni uburwayi busaba kwihangana, umuntu agomba kwihangana nibura kugeza ku mezi 9
yego mbere yaho birashoboka ko yakira mbere y'amezi, ariko agomba kwihangana agategereza nibura amezi 9. Koga amazi yashyizwe muri uyu muringa, yarajwe mu kintu cy'umuringa ku muntu ufite uburwayi ni ngombwa. N'abafite risk, abantu bari muri bagira stress nyinshi, nabo bagirwa inama yo kujya boga amazi kugira ngo birinde, kuko twabonye ko stress ikomeye ariyo nyirabayazana ikomeye ituma indwara ibaho. N'igihe umuntu yaba afite akantu kihererekanya murage, iyo hajemo stress birihuta cyane. Noneho rero umutsima cyangwa se pate ikozwe mu mbuto za radi ni ingenzi cyane mu kuvura uburwayi. Umutsima cyangwa se pate ikozwe mu mbuto za radi ni ingenzi cyane mu kuvura uburwayi bwa rukodama. Hafi 35 y'izi mbuto za radi zikwiye gukorwamo ifu, cyangwa se zigatandukanywa. Mbere y'uko zikorwamo ifu zigomba gutandukanywa, kuko hari igihe ziba zifite akantu zifashe, noneho bakazishyira muri vinegre, nyuma bakabishyira hahandi harwaye. Bashobora gukoramo ifu cyangwa bakazimenagura gato, noneho bakavanga muri vinegre, ni ukuvana vinegre ya pomme, noneho bagashyira ahandi harwaye, bigashobora gufasha nabyo gutuma hari ikihinduka hahantu y'amabara akagenda wa musemburo ukongera gusa nkaho utangira kongera gukanguka. Kugira ngo bigende neza, izi mbuto dore uko babigenza: barazifata batarazisekura, bakazishyira bagashyiramo ka bicarbonate gakeya, bakakavanga n'izo mbuto, nyuma barangiza bakabitumbika muri vinegre ijoro ryose. Nyuma bumaze gucya, bagafata za mbuto bakazireka, zamara nk'isaha bamaze kuzikuramo, babona hatangiye kuzaho imimera, noneho nibwo bahita bazifata bakazihonyora, nyuma bakazisiga hahandi harwaye, bikagira icyo bifasha kuri gusitimira cyangwa se gufasha wa musemburo kongera gukora y'amabara akagenda gabanuka. Ntabwo ubundi anguka n'usanga byakize, oya, ni ibintu bisaba kwihangana, ubikora igihe kirekire. Abantu batajya bihangana, amuvere sore, ntabwo wari uburwayi uvura ngo mu cyumweru kimwe usanga byakize cyangwa ubona impinduka igaragara, oya, bisaba kwihangana. Gukoresha turmeric na mustard oil nabyo byagaragaye ko bifasha kuri ubu burwayi mu kubuvura. Bikoreshwa bite? Fata garama 500 za turmeric fresh, noneho aho bishoboka, kuko mubangara batashobora kuyibona, noneho bakayisekura. Amara kuyisekura bakayitumbika muri litiro 8 z'amazi. Bibaye byiza ufite tank ya kopa y'umuringa, akaba yibishyiramo, byarushaho kugira imbaraga nyinshi cyane, kuko urumva kopa itayongeramo. Noneho y'amazi ukayaraza, ukayatereka ijoro ryose, mu gitondo bakayacanira, bongera misubiremo bakayacanira. Amara kuyacanira, bagacanira kugeza igihe hasigara litiro 1 gusa. Muri litiro 8 hagasigara litiro 1 gusa, amazi agakama kugeza hasigara litiro 1 gusa. Hanyuma igihe hasigaye iyo litiro 1 gusa, bafata bya bindi muvango za tangawizi nako za turmeric, ziba zisa na tangawizi mu by'ukuri ari fresh, barabiyungurura. Mubuke katari ifu, bakoresheje turmeric zi fresh, barayungurura. Bamara kuyungurura, noneho ayo mazi avuyemo cyangwa se umutobe uvuyemo, bakawuvanga na mililitiro 500, kimwe cya kabiri cya litiro cya mustard oil, amavuta ya mustard oil. Noneho bamara kubivanga, nanone bagashyira ku muriro, bagacanira kugeza ubwo hasigara amavuta yonyine, y'amazi yose akagenda. Noneho nyuma rero bakajya bafata ayo mavuta bagasiga hahandi harwaye mu gitondo na nimugoroba. Nuko bimeze, nta kintu tubakinze,
nubwo tutabahaye amafoto yabyo kuko ibyo amafoto yo twayaha umuntu winjiye muri consultation. Aya ni amakuru rusange tuba tubahaye kugira ngo mumenye icyo mwakifashisha. Mushobora no kujya kureba expert bandi aho muri ba naturopathy bakabafasha mu gihe ushaka kubikora, kuko urumva ko ntabwo wareba iyi video gusa ngo bitugende ubyikorere, ntibishoboka. Ugomba kuba ufite aya makuru, ahubwo ukajya gusaba abafite expertise cyangwa se ubunararibonye mu kuvurisha naturopathy, bakagufasha bakaguidinga, kuko ni ibintu bitwara igihe kirekire, bisaba kwihangana, bisaba kujya kuganiriza, bisaba kukuba hafi, bisaba kukwihanganisha. Murakoze cyane, turabakunda kandi tuzi neza ko tutabakunda kurusha uko Umuremyi Yehova abakunda, kuko niwe udutegeka gukora ibi ku bwanyu. Turi hano ku bwanyu. Murakoze cyane. Iyi yari S Healthcare CNM TV.